Ikigo cy'Igihugu gishinzwe guteza imbere amazi n'amashyamba mu Rwanda kirakangurira abaturage bose kwita ku biti n'amashyamba, dore ko buri munyarwanda agomba guharanira ku biti n'amashyamba bisigasirwa buri wese abigizemo uruhare. Mu gihe aba hitegurwa kwinjira mu gihembwe cy'itera ry'ibiti n'amashyamba, buri mwaka ikigo cy'Igihugu gishinzwe guteza imbere amazi n'amashyamba mu Rwanda gikangurira abanyarwanda gutera ibiti n'amashyamba byo fatizo y'ubukungu. Iki cyegeranyo gifite intego yo kwigisha umunyarwanda uko batera ibiti n'amashyamba. Turigira hamwe uko basarura umurama, uko batunganya umurama, uko babika umurama, uko umurama ugera ku bugenewe, uburyo bategura ubuhumbikiro, uko bakora repikaje, uburyo buhira ingemwe, uko bategura umurima, uko batera ibiti, n'uko bakorera ibiti byatewe. Nyuma yo kwiga ibi byose, turaza kureba icyo ubuyobozi bw'iki kigo kivuga ku mashyamba, ibiteganywa, ibimaze kugerwaho, ndetse n'inama zigirwa abaturage ku kwita ku biti n'amashyamba. Mu kwitegura igihembwe cy'itera ry'ibiti n'amashyamba mu gihugu hose habanza gusarurwa umurama, bigakorwa ku biti byabugenewe. Uyu murama ugasarurwa hifashishijwe amakoperative. Ubundi hari amashyamba aba yaratewe agenewe kuba ubwayo yatanga umurama. U Rwanda ubwarwo rufite ibiti gakondo kandi biharanirwa ko bitacika kuko ari umwimerere w'igihugu. Ibi byunganirana n'ibiti mvamahanga nk'inturusu, gereveriya na arinusi. Umwimerere wacu nk'u Rwanda hakabamo imiko, imisave, imivumu, kandi byose mu isarura ry'imirama yabyo hirindwa gusarurwa ku biti bifite uburwayi. Umurama wasaruwe ujyanwa by'umwihariko mu ishami rishinzwe gutunganya umurama riherereye Huye mu ntara y'Amajyepfo, aho ugosorwa ukavanwamo imyanda, hanyuma ukajyanwa muri laboratoire ugapimwa niba umera, ugakorerwa ubushakashatsi bwimbitse mu buhumbikiro kugira ngo harebwe niba koko uyu murama utanga imbuto. Imiterere cyangwa se imimerere y'imirama iramoka abiri: umurama utinda n'umurama upfa vuba. Tuyibika mu buryo bujyanye koko n'imimerere y'uwo murama cyangwa se y'izo mbuto. Imbuto zipfa vuba tuzibika mu cyumba gikonjesha cyitwa cold room, gifasha ya mirama ipfa vuba, kiyifasha mu kwirinda ko ipfa vuba mu gihe bitaraterwa. Imirama yindi itinda gupfa rero yo ibikwa mu bushyuhe busanzwe bwo mu nzu, hanyuma ikabikwa mu bikoresho byabugenewe nayo kugira ngo twirinde ko yangirika itaraterwa. Imbuto zose ntabwo ariko ziba zigomba kunyuzwa mu cyumba zipimirwamo kuko hari zita zihabwa abaturage. Ikibandwaho ni ukureba niba izi mbuto zagaragaje ko zimera, byose bigendewe ku gipimo cyazo, bibariwe ku magarama cyangwa se ingano y'imbuto zibarika, hakarebwa ku rubuto rudafite ikibazo. Twakweretse uburyo imbuto zisarurwa, ibyo zikorerwa byose kugira ngo wowe ushaka gukora ubuhumbikiro ngo zikugereho. Reka tuve iruhande mu ishami rishinzwe gutunganya umurama, twerekeze mu karere ka Gatsibo kimwe n'ahandi mu gihugu, hamwe mu hahumbikirwa umurama, twigire hamwe uburyo bwo gutera ibiti n'amashyamba, inzira binyuramo kugira ngo ube wizeye ko wagira ishyamba ryiza hanagendewe ku gihe riba rizatererwa. Kugira ngo tubone aho umurama uzahumbikwa, hagomba kuba hegereye amazi kandi hagomba kuba hegereye imirima y'abaturage aho bya biti bizaterwa. Kandi buri bwoko bw'umurama ukawukorera agace kabwo, ugahinga neza ubutaka bwawe ukawucoca bukanoga, ukavanga neza n'ifumbire, hanyuma ukazana umurama wawe ukawuhumbika hejuru ku buryo utawutaba munsi kugira ngo bizabangamire imera ry'umurama. Iminsi yagenwe igeze, ukabona neza ingemwe zawe zose zirameze, utangira gutegura igikorwa cyo gupakira ibihoho kugira ngo utazabitegura byatinze imirama yawe igatinda mu buhumbikiro. Igihoho rero nk'uko bisanzwe upima santimetero 15 z'uburebure, ugakata igihoho, ugategura itaka, umucanga n'ifumbire. Ifumbire rero ni ugufata ingorofani imwe ukavangamo ingorofani ebyiri z'ubutaka, ariko umucanga wo ntugira igipimo, biterwa n'uburyo ureba neza n'amaso ukabona niba harimo ibumba ryinshi cyangwa rike. Urabivanga neza nabyo ugashyiramo n'amazi, ugapakira igihoho ku buryo nta myanya na mikeya y'ubuhumekero usiga mu gihoho, ukagipakira ukakinoza ukacyuzuza, hanyuma ugategura umutabo uterekamo bya bihoho byawe. Kugira ngo umenye uburyo uri bugemekemo rwa rugemwe rwawe, ufata agati
ufata cya gihoho cyawe ugapima neza mo hagati ugaca makobo ariko akobo ukagacukurikije uburebure bwa rwa rugeme rwawe uraza guterekamo ukurikiza uburebure bw'umuzi shingiro kuri kagati kawe ntago ugomba guterekamo urwo rugemwe ngo imizi yihine ugomba kugaterekamo neza kagahagarara warangiza ugakanda neza impande n'impande z'urugemwe urugemwe rwawe rugahagarara ukimara kugemeka umutabo wawe wose aho umaze kugemeka ugomba kwihutira kuvomerera cyane kuko ingemwe uba wazikubaganyije wazikuye aho zari ziri zimenyereye uzijyanye ahandi ni ngombwa rero kuvomerera kugira ngo zitaza gusubira inyuma zigatangira kuma cyane iyo umaze rero kugemeka wa mutabo wose nubundi nkuko bisanzwe igikorwa cyo kuvomera mu gitondo no kuvomera nimugoroba kirakomeza ariko nanone hari indi mirimo itandukanye ubugomba gukora uragomeza ukajya ureba niba hari ibyatsi bimera byabangamira ingemwe zawe ukareba niba nta mikorobe zizamo cyangwa utwatsi twonona bya biti byawe urakora amasuku hagati y'imitabo kuko hagati y'umutabo n'undi ugomba gusigamo santimetero 50 umuntu agomba gutambukamo neza adatera imigeri ibiti nyuma yo gutegura ubuhumbikiro bareka twigire hamwe uburyo noneho ushaka gutera ibiti cyangwa amashyamba uburyo wakoresha ndetse n'ibikurikizwa iyo urugemwe rubonetse urugemwe rwujuje ibyangombwa hakurikiraho gutegura aho urugemwe ruzaterwa urugemwe aho urugemwe ruzaterwa habanza gutemurura ibihuru nyuma yo gutemurura ibihuru hacibwa imigwanya suri hagaragazwa ahantu ibyobo bizajya umwobo ubufite santimetero 40 z'ubujya kuzimu santimetero 40 z'umurambararo imyo bicukurwa ibyumweru bitatu mbere yuko terwa ariko kugira ngo tuzatera ahantu hamaze kuba neza umwobo utsiba icyumweru mbere y'icyumweru uko dutera ubona tugeze igihe cyitera ubanza gukata igihoho noneho amasashi kwashyira ku ruhande ayo masashi akazafatwa akakusanwa akajyanwa mu nganda zitunganya amasashe mu buryo bwo kubungabunga ibidukikije noneho uzamura itaka hasi ryataka washyizemo haburi cyumweru urarizamura ugatera igiti neza igiti wirinda kugishyira hasi cyane mu mwobo kandi ukirinda kugishyira hejuru mbese ufata ryataka igiti cyavanywe muri pepiniyeri ku buryo iryo taka ritwikirwa iyo umaze guterekamo igiti neza uzana ryataka ryiza wavanye mu mwobo ukaba ariryo ubanza hasi kubera ari ryo taka rifite ifumbire noneho ugashyiraho ukorosaho irindi taka ugatsindagira gatoya kugira ngo igiti gikomere iyo tumaze gutera igiti cyacu habakurikiyeho kucyitaho hari imirimo ifasha kugira ngo urugemwe rukure neza ruzatange icyo nyiri gutera ishyamba cyangwa icyo giti agamije hagati y'imyaka 2-3 hakurikiraho kumenera kumenera biba bigamije kugira ngo amazi azashobore kujya mu butaka kuri wa mwobo igiti kizashobore gufata amazi neza ikindi ni uko kumenera bifasha no kurinda imiswa kugira ngo ibiti bikure neza ugenda ugabanya ibiti uhera ku biti bitakuze neza ugasegamo ibiti bimeze neza ikindi gikorwa no kwicira kugira ngo igiti gikure neza uvanaho amashami ari hasi n'ibindi byatsi byaba byarazamutse ku giti kugira ngo igiti gikure cyisanzuye ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amazi n'amashyamba mu Rwanda kivuga ko mu Rwanda hose hashyirwa imbaraga ngo haterwe ibiti n'amashyamba kandi meza ndetse hanatangwa ibiti bivangwa n'imyaka kugira ngo tugire ibiti ahantu hatandukanye aha nubwo amashyamba aba agomba gusigasirwa ndetse agaterwa ku bwinshi ngo hari ibibazo by'ingutu bigomba gukemuka kugira ngo amashyamba abashe kwitabwaho cyane kuri ubu amashyamba niyo agikomokaho ingufu zikoreshwa umunsi ku munsi mu Rwanda iyo tugereranije amashyamba dutera buri mwaka kuko buri mwaka turatera amashyamba ariko uko tuyatera ni nako asarurwa dusanga hakiri ikinyuranyo kinini hagati y'ibyo dushaka mu mashyamba n'umutungo dufite mu mashyamba ni ukuvuga ngo 80% kugeza 83%
ry'ibicanwa ingufu zikoreshwa mu ngo muri za restora mu bigo by'amashuri muri za gereza cyangwa se mu nkambi zicumbikiye impunzi aho hose usanga ingufu bakoresha mu bicanwa ari ibikomoka ku mashyamba n'ibiti aha ibyo bikagira ingaruka nini nini mu burambe no mu bwiza bw'amashyamba kuko nk'iyo tugiye kureba buri mwaka tukareba amashyamba dutera tukareba umutungo w'amashyamba dufite tukareba nibyo nuko agenda sarurwa dusanga nibura hektari zigera ku 600 buri mwaka zigenda zitemwa kandi ahanini zigomba gutemwa igihe kigeze no kuvuga ngo izo hektari 600 ni ikinyuranyo cy'umutungo w'amashyamba agenda sarurwa ariko adasubizwaho hari inama zitangwa kugira ngo ibiti n'amashyamba bibashe gusigasirwa kuko hari ubundi buryo buhendutse kuruta ubwo gukoresha inkwi amaresitora ibigo by'amashuri amagereza byose bigaharanira kudakoresha inkwi ahubwo bigateka kuri gaz na biogaz ndetse hanaterwa ibiti by'imbuto n'ibiti bivangwa n'imyaka ku bwinshi nkasaba nka za restora ibigo nka za gereza nkambi z'impunzi n'ahandi hakoreshwa mu mashuri kwitabira gukoresha za gaz kuko udakoresheje gaz cyangwa se ngo dukoreshe amashyiga yarondereza ikibazo cyo gufata neza cyo kubyaza umusaruro amashyamba n'ibiti bivangwa n'imyaka ntabwo twakikemura nk'uko tubyifuza kandi uburyo bwo kwikemura burahari icyangombwa ni ukwitabira gahunda leta ibashyizeho kuko cyane cyane bimaze kugaragara yuko bihendukira abaturage bigahendukira ababikoresha kurusha gutema amashyamba aha turashimira umujyi wa Kigali kuko turabona yuko harimo imbaraga mu gutera ibiti ku mihanda ariko n'ahandi hose nta muhanda waba umuhanda munini cyangwa se imihanda isanzwe imigenderano mu turere mu mirenge mu tugari cyangwa mu midugudu nta muhanda wakagombye kubaho udafite ibiti biriya biti bifata ubutaka biriya biti bigakomeza umuhanda biriya biti bigatanga umwuka ibinyabuzima bihumeka turifuza yuko nibura kuri rugo rw'umuturage hagagombye guterwaho ibiti 3-4 by'imbuto ibi biti by'imbuto bifite akamaro nk'ak'ibiti bivangwa n'imyaka ariko bikagira n'akandi kamaro ko gutanga imbuto zifite akamaro turabizi mu buzima bwa buri munsi bwa buri muntu ntabwo ari ubw'umuntu bwa buri muntu kuko bwongera mu mirire buri muntu urya imbuto akagira ubuzima bwiza mbese akanazijyana no ku isoko zikaba zamufasha mu bindi kwikenura mu bundi buzima bwa buri munsi buri hektari ikaba iriho ibiti bivangwa n'imyaka biri 150 bigendewe n'ubwoko bwabyo amashyamba tukayasigasira tukayafata neza noneho tukajya tubona imvura ku gihe tukajya tubona umusaruro ukomoka ku biti ukomoka ku mashyamba ufite icyo umariye umuturage mu buzima bwe bwa buri munsi no ku gihugu muri rusange ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amazi n'amashyamba mu Rwanda cyashyizweho n'itegeko nimero 06/2017 ryo kuwa 3/2017 riri mu igazeti ya leta iki kigo kikaba gifite inshingano nyinshi ariko zijyanye no guteza imbere amazi n'amashyamba mu Rwanda twize byinshi ku bijyanye n'uko basarura umurama uko batunganya umurama uko babika umurama uko umurama ugera ku bugenewe uburyo bategura ubuhumbikiro uko bakora repikaje uburyo buhira ingemwe uko bategura umurima uko batera ibiti uko bakorera ibiti byatewe ibi byose ni mu rwego rwo kuguhugura wowe muntu wese ushaka kumva ko wagira uruhare mu iterwa ry'amashyamba ndetse ugaharanira gushora imari mu mashyamba kuko amashyamba afite uruhare runini mu ishoramari ndetse no kuzana inyungu mu buryo buhoraho